hanyuma rero ugomba kwitwararika kuko kujya mu rukundo nta kindi gisobanuro bifite uretse kuba ari ukumenyana n'umuntu mugamije kureba niba mwahuza mukabana mbese bigakunda rero abantu bari kumenyana ntabwo baba bagomba kwifata nk'abantu babana ngira ngo ibyo birumvikana iyo hatangiye kuzaho ibyo kuryamana umuntu ameze nk'aho ari kubana na mugenzi we ntabwo ari byiza rero rero birashoboka ko birashoboka ko wakundana n'abantu 15 cyangwa 20 ariko ukazamana n'umwe gusa urumva rero kuramutse witwaye nabi ugafata umubiri wawe nabi wazagera aho ujya kubana n'uwo wandikiwe n'uwo Imana yakugeneye warangiritse waragize agahinda kenshi ibikomere byinshi kubera urukundo hanyuma muri make warangiritse ku buryo usanga umusanze ariko nta mubiri muzima umushyiriye wenda nsoza reka mvuge ngo reka mvuge kuri kino kintu cyo kuryamana kuko nicyo kintu kiba kibi cyane mu rukundo iyo abantu baryamanye bashobora kwanduzanya indwara bashobora guterana inda ibibazo murabizi ni byinshi hanyuma sex igabanya ubushobozi bwo gukomeza murakaza neza murakaza neza muryango muhire murakaza neza Chantal Akiza TV murakaza neza muri isanga murakoze mbanje kubashimira cyane mama Chantal ko mwantumiye ndashimira namwe abajene ko mwampaye ikaze nishimiye iyi ngingo mwateganyije ko tuganiraho ingingo nziza ikenewe cyane cyane mu bajene nitwa Gisele Kanyenyu impaye ndi umunyarwandakazi ndubatse ndi umumama ndi umubyeyi hanyuma nyobora Family Pillars ni ikigo twatangiye njye n'umugabo wanjye tugamije gutanga umusanzu mu gukemura ibibazo byugarije umuryango cyane cyane muri 2020 hari ikibazo cya divorce nyinshi umubare munini wa gatanya hari imibare myinshi y'abana ba teenagers batewe inda tubona tugomba guhaguruka kugira ngo dutange igisubizo binyuze muri Family Pillars hari n'abandi wenda bashobora kuba basanzwe banzi mbere ya Family Pillars nari mfite ikigo nitaga urungano at center n'undi kiracyahari nabwo twafashaga abatinjazi abangavu n'ingimbi ngo usigasire umuco nyarwanda kwimakaza indangagaciro z'umuco nyarwanda kugira imyitwarire myiza iboneye n'ubundi biracyahari ahubwo ubu ngubu n'ubundi byose tubikorera muri Family Pillars rero guhera mu mwaka w'ibihumbi 2014 nibyo nakoraga mu rungano wa center fasha abangavu n'ingimbi ibyo mbabwiye nkabinyuza mu mivugo nkabinyuza mu bikorwa byo muri club nuko ubu rero ibyo dukora muri Family Pillars dukora ubujyanama ku bantu bari muri dating cyangwa se bashaka gutangira dating bashaka gutangira kurambagiza tugira abantu inama bari muri fiancaye dutanga inyigisho z'abitegura gushakana hanyuma tugakorana retreat y'abafiance retreat yo aba ari igihe gitoya ni amasaha hagati ya 2-3 couple iraza tukayiganiriza tukayitegura urugo ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo mwebwe muri gukorerwa ahangaha muri no groupe wenda aho bitandukaniye nuko twebwe niko kazi nkora tubikora nyine niwo mwuga wacu nibyo twahaye umwanya muri ibi bihe turimo hanyuma ni serivisi dutanga yishyurwa ya hanyuma rero tuganiye kuri iyi nsanganyamatsiko mwampaye ntekereza ko musanzwe wenda munabiganiraho nta kintu gishyashya ndibuze kuvuga niko ntekereza ahubwo ni ukunganirana nubwo ntazi ibyo mwaganiriye mbere ariko ni ukunganirana nta kintu gishya kiba ku isi
uko twatwara imibiri yacu mu gihe turi mu rukundo nkuko nayo mbivuze nyine ni ingingo nziza ni ikintu cyo kuganiraho cyane hanyuma impamvu mbona ko ari ngombwa cyane ni uko iyo tugiye mu rukundo tugenda twese kandi akenshi iyo tutitwaye neza imibiri yacu ibigenderamo imibiri yacu tugomba kuyifata neza gufata neza umubiri ni ukuwubungabunga ni ukuwurinda icyawangiza ni ugukumira icyatuma ubaho nabi cyose ariko kandi ni ikibazo nyine mpamvu mwabigize ikintu cyo kuganiraho ni ikibazo nyine kuko biragoye biratuvuna cyane cyane abajene imyaka umuntu aba arimo biragoranye gufata umubiri neza mu gihe ari mu rukundo hari ibintu byinshi rero biwangiza bitewe n'uko iyo tugeze mu rukundo duhinduka umuntu arahinduka agatangira gukora ibintu atigeze atekereza umuntu agatangira kurya ibyo ataryaga umuntu agatangira kunywa ibyo atanywaga agatangira kwambara ibyo atambaraga akisiga ibyo atisigaga akajya aho atajyaga agakora ibyo atakoraga mbese nyine ntabwo byoroshye wenda turaza kubona icyo twakora cyangwa se n'uko twabigenza ibi bintu mvuga kubivuga biroroshye ariko kubyirinda bifata igihe gusa nanone mbere yo kujya mu rukundo umuntu aba akwiye kubanza akitekerezaho akamenya uwo ari we neza kwisobanukirwa ukamenya inzozi zawe ukamenya ubuzima bwawe icyo ushaka kugeraho mu buzima bwawe ukamenya n'uko ugomba kukigeraho icyo kintu ushaka kugeraho mu buzima bwawe ni dreams inzozi nyamukuru ziyoboye ubuzima bwawe ikintu mbese ushaka kugeraho gikomeye mu buzima bwawe image ushaka ko abantu bakumenyaho image ushaka ko izasigara kuri iyi si iyo abantu bazaba bazi ikintu mbese bazasigara bavuga ati runaka yakoze ibingibi runaka yari umuntu uyu n'uyu mbese icyo kintu nicyo kintu kigufasha cyane muri ubu buzima kuko buriya wakora byinshi wagera kuri byinshi wagura ibyo ushaka kugura wagira umuryango ugashaka umugore umugabo mukabyara ariko ikintu kijya kibabaza abantu duhura na benshi ikintu kijya kibabaza abantu ni ugusanga yarageze yarabonye amafaranga yarishyuriye abana amashuri yarabyaye yakoze ibintu byose ariko ntabwo yageze ku nzozi ze burya agasanga ntiyageze ku nzozi ze ugasanga afite imyaka 60 cyangwa 70 ati yamba narakoze ibingibi rero iyo utageze ku nzozi zawe iyo wangije ubuzima bwawe n'ubundi ugira depression mu myaka yo hejuru rero kugira ngo ujye mu rukundo kandi urubemo neza bisaba ko uba warabanje kwisobanukirwa ukamenya inzozi nyamukuru zawe wenda mbaye ntavuze inzozi navuga umuhamagaro wawe ariko kuko abantu benshi batazi imihamagaro yabo reka tuvuge inzozi nyamukuru hanyuma rero iyo ibyo ngibyo bizi bigufasha gushyiraho principles y'amahame bigufasha gushyiraho amahame y'ubuzima bwawe ukaba uzi ibyo ugomba gukora ukaba uzi ibyo utagomba gukora ukaba uzi ibyo usabwa gukora n'ibyo ugomba kwirinda icyo gihe ntabwo ushobora kugwa mu mutego ngo ukore ibintu bidakwiye mu gihe waba ugiye mu rukundo ndetse ibyo ni byo bintu bigufasha guhitamo umukunzi mukwiranye muzagerana kuri za nzozi zawe cyangwa se utazatuma ubura kugera kuri za nzozi zawe hanyuma rero nihuse imyitwarire ikunda kuturanga iyo twinjiye mu rukundo harimo kuryamana gukora sex ndetse n'ibijyana nayo iyo mvuze gukora sex ndetse n'ibijyana nayo ubwo bishobora kuba byabanje cyangwa bigaheruka harimo gusomana kissing harimo karese gukorakoranaho harimo kuboneza urubyaro harimo gukuramo inda
ibyo byose usanga ari imyitwarire igiranga abantu bari mu rukundo. Hanyuma ikindi cya kabiri ni ukwikinisha, masturbation, kwikinisha. Kwikinisha ni ikintu kijya gifata cyangwa se nk'icyorezo gikunze gufata abari mu rukundo nabo, cyane cyane abanga kuryama n'abanga gukora sex bajya bisanga bari muri ino ngeso yo kwikinisha. Abandi bakanywa ibisindisha, ugasanga umusore n'inkumi bakundanye kandi umukobwa ntiyanywaga inzoga, ariko kuko batangiye gukundana kandi uwo bari gukundana anywa inzoga, bagatangira gusangira. Kurya nabi, kurya nabi, kutarya ibihagije, kurya kantite nkeya, kurya karitembi, byose ni ukurya nabi. Rero bijya bibaho ugasanga nk'umukobwa ari mu rukundo, ariko kugira ngo akunde agaragare neza, kugira ngo taye ye itangirika, ataza kubyibuha cyane, ataza kumera gutya na gutya, agatangira nyine kujya arya ibiryo bikeya. Agatangira kujya arya ibiryo bikeya, agafata ama regime, agakora amasalade, kugira ngo nyine atabyibuha, umubiri ukiyongera, umukunzi we akamwanga. Ibyo ni ibintu wenda ntabwo twabigira ibintu bihambaye cyane, ariko nabyo bibaho kandi ntabwo ari byiza. Hanyuma harimo kwambara nabi, cyane cyane nk'abantu b'igitsina gore bajya bambara imyenda hafi ubusa. Wenda ibi ngibi dushaka kutaza kubyumvikanaho bitewe n'igihugu murimo n'ubundi mubona ari uwo muco uhari, ariko ntabwo twabura kubivuga kuko hari ubwo biba bikabije. Ibidakabije nta kintu bitwaye, ariko hari ubwo biba bikabije, umuntu agatangira kujya yambara imyenda idashimishije, imyenda itamwubahishije, kugira ngo akunde abe more attractive. Hanyuma rero ugomba kwitwararika, kuko kujya mu rukundo nta kindi gisobanuro bifite uretse kuba ari ukumenyana n'umuntu mugamije kureba niba mwahuza mukabana, mbese bigakunda. Rero abantu bari kumenyana ntabwo baba bagomba kwifata nk'abantu babana, ngira ngo ibyo birumvikana. Iyo hatangiye kuzaho ibyo kuryamana, umuntu ameze nk'aho ari kubana na mugenzi we, ntabwo ari byiza. Birashoboka ko wakundana n'abantu 10, 5 cyangwa 20, ariko ukazamana n'umwe gusa. Urumva rero kuramutse witwaye nabi, ugafata umubiri wawe nabi, wazagera aho ujya kubana n'uwo wandikiwe, n'uwo Imana yakugeneye, warangiritse, waragize agahinda kenshi, ibikomere byinshi kubera urukundo. Hanyuma muri make warangiritse ku buryo usanga umusanze ariko nta mubiri muzima umushyiriye. Wenda nsoza, reka mvuge kuri kino kintu cyo kuryamana, kuko nicyo kintu kiba kibi cyane mu rukundo. Iyo abantu baryamanye bashobora kwanduzanya indwara, bashobora guterana inda, ibibazo murabizi ni byinshi. Hanyuma sex igabanya ubushobozi bwo gukomeza kwiganaho. Kwiganaho mvuga ni uko hari haruguru nigeze kuvuga ko ko abantu bari gukundana baba bari mu gihe cyo kumenyana, bagenzurana, bareba ko bahuza, bakazabana. Rero iyo mwaryamanye mutarabana, ubwo bushobozi buba bwagabanyutse. Ntabwo uba ugishobora kubona ibintu bibi kuri we cyangwa se inenge kuri we zatuma abantu batabana cyangwa se zatuma mutandukana. Nta bushobozi uba ufite bwo gutandukana nawe mu by'ukuri. Hanyuma sekisi kandi nanone ishobora no gutuma abantu batandukana. Urabona iyo abantu bakoze imibonano mpuzabitsina bishobora kubabihira, bishobora kubabihira bitewe n'uko wenda uwo mukoranye imibonano mpuzabitsina hari undi yari yarabikoranye nawe, hanyuma ashyizemo comparison, atangiye gukompara ati uyu nguyu n'uriya ntabwo bameze kimwe, uyu ntabyo azi. Sorry, ugasanga arakwanze ngo ntabyo uzi, amaterime y'abajene arabishye, uyu nguyu ibintu nk'ibyo ngibyo bigatuma nyine anakwanga. Ariko ubwo bitewe n'uko nyine mwaryamanye, mubaye mutaryamanye ntabwo byabaho. Hanyuma rero sex igabanya icyizere.
urumva iyo muryamanye imyitwarire ugira uko bigenda ashobora kugira ngo ntiyizere ko mu gihe mutari kumwe utari kubikorana n'abandi ibyo ngibyo rero ntago bibaho mu gihe muri gukundana gusa bigera no mu gihe mwamaze kubana iyo mwamaze kubana biragoye kugirana icyizere ngo uvuge ngo umuntu ntabwo azanca inyuma ngo umuntu ntabwo azajya ku ruhande kandi uzi ko mutarabana mwabikoraga hanyuma sex kandi ituma abantu baba umwe bonding ni ukuvuga ngo abantu kuba umwe na bibiliya bivuga ariko na siyansi irabigaragaza bibiliya mu gitabo cy'abakorinto ba mbere umurongo wa gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu haravuga ngo ntimuzi yuko kwifatanya na maraya haravuga ngo ntimuzi kwifatanya na maraya ababaye umubiri umwe nawe kuko imana yavuze iti bombi bazaba umubiri umwe mu by'ukuri iyo abantu bakoze imibonano mpuzabitsina baba umwe mu buryo bw'umwuka muhuza umubiri ariko mu bumwe mu buryo bw'umwuka ibyo ngibyo bibiliya bivuga kuba umwe rero mu buryo bw'umwuka bivuze ko bizana imyuka mibi bizana za karande bizana nyine ni ukwexchanginga icyo ufite cyose mu buryo bw'umwuka mukagihuza ni ibintu bibi imibonano mpuzabitsina abantu bagomba kuyirinda cyane ni bibi cyane utarabikora byirinde wabikoze yihane nubwo mwamubikorana waparikira aho ngaho wahagararira aho ngaho ugatangira kwitandukanya nawe mu buryo bw'uko kuntu mwihuje mbere yo kubana wenda kugeza igihe muzabanira hanyuma rero mu buryo buri siyantifike hari imisemburo yo kunga abantu umwe yo guhuza abantu ya bonding hari umusemburo witwa ositosine uwo musemburo utuma abantu baba umwe cyane cyane mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina iyo kiri kurangira umubiri uvubura umusemburo mwinshi cyane witwa ositosine niwo utuma abantu baba umwe niyo mpamvu usanga niba hari uwo mwaryamanye aho ugenda hose ugenda ubitekereza ugenda umwiyumvamo ukumva uramukumbuye n'umwe mutari kumwe na nyuma y'imyaka myinshi ukumva muri wowe arimo ni ukubera uwo musemburo muba mwarexchanginze igihe mwakoranaga imibonano mpuzabitsina si uwo musemburo wonyine hari n'imisemburo ituma habaho relaxation nka endorphine dopamine muri make hari byinshi abantu basangira iyo bari gukora imibonano mpuzabitsina niyo mpamvu abakundana bakwiye kubyirinda noneho kuryamana bikazaba faze ya nyuma bikazaba igikorwa cya nyuma gipfundikira igikorwa cyangwa se urugendo rwo kurambagizanya hanyuma mugatangira mukaba umwe ariko mukwiye kuba umwe naho bitagenze gutyo usanga niba warakundanye n'abantu batanu bose muryamana biba bifite ingaruka nyinshi wenda reka mbe ndetse bamaraza kumbaza ibibazo ngende wenda mbisubiza hari ibyo ntavuze ntabwo byose nabivuga mu minota nk'iyi ngiyi ariko muri make ni ibyo ngibyo rero murakoze mukomeze mugire ibihe byiza ubwo muraza kumbaza nanjye ndabasubiza.